So muri bijanye na Miss Yamasa mu rushanwa y'ubwiza mu gihe Kigali bitarimo kuba cyane muri iyi myaka, nabwira ko muri Kenya umukobwa yirukanye ikamba witwa Grace Namuntu, nayo yirukanye ikamba ryo kuba Miss ni Miss uzahagarira nyine Kenya muri Miss World, batura Miss World Kenya, nabwo batura Miss ngo wa Kenya gusa, batura Miss World Kenya ni uzaba ariyo. Hanyuma ikindi nuko banatoye Mr uzahagarira nyine abasore bazitabira bijanye na Mr World, nawe witwa Teddy Roster ni uzaba ariyo. Hanyuma muri Uganda uwitwa Natasha Nyanyonzi w'imyaka 23 ni ukanye ikamba rya Nyampinga w'iki gihugu mu birori byabaye muri weekend ishize. Uyu nguyu aje asimbura umukobwa ufite inkomoko mu Rwanda witwa Hana Kalema Tumukunde. Uyu nguyu narufite ikamba akaba n'inshuti cyane ya Jory, mwagiye mubona mu minsi yashize ariko ari mu bantu bagiye kumuganiriza ubwo yamaze gutorwa muri Amerika witwa Alma Cooper. Uyu nguyu yambitse ikamba rya Miss America, urumva ni uriho Miss USA nyuma y'iminsi mike, uwitwa Nayela Voga yavuze ko yambuye ikamba akarishyira hasi. Muri South Africa ni ibintu bikomeye, nubwo bamaze kujya ahagaragara abakobwa bazajya kuri finale, hazaba umukobwa witwa Kidima Vanessa bavuga ko ngadafite inkomoko hariya muri Kenya, nyako muri South Africa byabaye impaka ndende kuri social media, bavuga bati mukobwa udakomoka iwacu gute ajya mu bantu 10 bahatanira ikamba ry'ubwiza mu gihugu cy'iwacu. Byabaye impaka zikomeye cyane dukora muri Afrika y'Epfo, akunze kuba ibibazo bikomeye cyane bijyanye no kuba abantu bo hanze y'igihugu bafite imirimo ikomeye bakagenda babuze ko bigize ko bahohotera muri Nigeria, byagiye ibinshuro nyinshi cyane. None nawe ntabwo bishimiye kuba yaragize muri kujya ku mwanya wa nyuma muri Miss South Africa. Hanyuma indi story igezweho hanze buriya nababwira nijyanye na Akon, muziko w'umwaka 2018 niba nibuka neza, nibwo yavuze akajya gukora umujyi hariya muri Akon City muri Senegal. Muri Senegal bumuretse gatoya epondi Venkeri atuzengurukije mu bihugu bitandukanye, aduha raporo aba Miss bambitswe amakamba, impaka zabaye muri ibyo bihugu yaba kuri social media cyangwa mu bitangazamakuru by'imyidagaduro. Ariko mu Rwanda imyaka irihagari ibiri. Ikitwa Rwanda Inspiration Backup cyateguraga Miss Rwanda gihagaritswe, kigagarikwa n'amategeko, kigagarikwa na Ministeri ya Siporo n'urubyiruko ariyo yatangaga n'impunga, kigagarikwa kandi n'ikigo cy'umuco, kigagarikwa kigahagarikwa n'abayoboraga nabo bagakatirwa nubwo batorotse ibyo bakatiwe, ariko nyine ibintu byose byashyizwe hasi. Ejo bundi tugira amahirwe tubona iyo ministeri noneho bayitandukanyije na siporo, bayigize iy'urubyiruko n'abahanzi, stili nayo ari nayo ibarizwamo Miss Rwanda. Tugira amahirwe tubona umuministre twiyumvishemo cyane Dr. Ministre utuma twishima Jeanne Paul Abudara, uburyo yigaragaje yaba ari ugusangira n'abasilamu kuri ID, yaba ari ugusangira n'abahanzi mu bitaramo bakora cyangwa se kubakira muri office no kubatega amatwi. Ariko still kano kanya iminsi yose amaze muri office ikintu cya Miss Rwanda aragikwepa, nta nubwo wakimuganiriza ngo akikuganirizeho. N'abanyarwanda n'abanyamakuru twese turi mu rujijo, Miss Rwanda izagaruka ntizagaruka, abandi bari gutora, abandi bimitsa bambaye amakamba, ahandi inkuru zivuga mu mibare n'ibimenyetso Miss Rwanda tuyibagirwe burundu cyangwa iraje vuba. Fata kugeza kano kanya ubona ko Miss Rwanda yari yarananiranye cyangwa se yarayoberanye ku bantu bakabashyira mu bikorwa. Uribuka ko imaze guhagarikwa yari muri Ministeri y'Umuco na Siporo na Rarike, none ishyirwa muri Minubumwe, ubu iri kwezwa muri Minubumwe ni bari kurwana muri mino umwe ubone yagiye umushinga wa nihuri, barimo baragerageza bakareba niba bakora amategeko n'amabwiriza n'agatabo kagenga amarushanwa y'ubwiza mu Rwanda muri rusange, yaba Miss Rwanda yaba Miss Rwanda yaba amarushanwa yose muri rusange, ku buryo uvuga ngo Venkeri ifite ideya yo gutegura irushanwa ry'abakobwa babyari iwabo, amabwiriza arahari n'aya ngaya. Ntabyo kuvuga ngo umuntu yatsinzwe muri Ruhengeri ngo noneho ngo najya mu Mutara ngo aratsinda ngo kuko ngo mwavuganye ukuntu, oya, n'amabwiriza barimo barategura bari batarayarangiza. Icyakabiri kuko Miss Rwanda ryari isoko ryapiganirwaga, ariko ryabaye guhera 2017 nta soko ryapiganwe rikoreshwa n'umuntu kubera ko yari hawe, bivuga ngo barimo baribaza ngo rizajya ku isoko rihatanwe cyangwa tuzari Imbuto Foundation cyangwa tuzari umushoramari n'uyu cyangwa tuzashyira ku isoko abantu bahatana, icyo cyo biri mu rungabanga cyangwa se bisa nkaho byabayobeye. Icyanyuma no kubanza kumenya ngo ryari ri under ya Prince Kid wari umu mastermind, ari umuntu uzi ubwenge mu gushaka batera nkunga, leta izabasha gushaka amafaranga ajya muri ibintu bitari bugire icyo bigarura, kuko leta urumva nubwo ari umubyeyi, ariko se umubyeyi yakurera kuzageza ugeze imyaka 100 ntujye kwitunga kuko imyaka 18 umwana yemerewe kugenda akajya kwirwariza. Leta rero niba idashobora kuvuga ngo leta irimo irareba ikibaza ngo turabishyira ku isoko byongere babiduruvange nk'uko byaduruvanzwe,
cyangwa turabyitegurira dushaka amafaranga twirwarize aho ngaho niho hari kubona ikibazo cyo kuvuga ngo ntabwo amafaranga hari iyo ngingo y'imari nta irasabwa imihanda irasabwa amashanyarazi byasaba kurwanya bwake ndaza batewe aho nguza gatsibo abarya ruswa ibyo nibyo leta isabwa umutekano mu karere ariko se ni ngombwa kijya kure umuntu wambitswe ikamba urumva ibyo ntari ibintu reba leta ntago biyireba rero aho niho hari hurizo rivuga ngo niyo mpamvu kandi ba muri ministeri ya leta ministeri minobumwe niya leta gahunda zayo niyo ubuka kandi rushanwa ryabayeho ryabayeho ari anda y'abashoramari igihe gitari rifite yaratsinzwe n'abikorera ku gitsi cyabo ubuka ko leta yari ifite byananiranye 2009 ryarabaye hamara imyaka 3 bari hamashariki inyuma amashariki ya Rwanda special backup biro kuva yabaho igihe yagirageje nyine byaranze kandi ntabwo yabaga imambi yanse ntabwo yabaga irimo amafaranga afatika kuko kano kanyu bureto na yahimba umunika mamyoni imodoka ya 50 hari umuntu wabuze akazi waburaye bose ntabwo yaba ari leta yashaka abafatanya bikorwa ahubwo irasabwa kurikira ku isoko bakaripiganya ariko hari amabwiriza ayo mabwiriza mu gihe atararangira biragoranye cyane ko tuzaribona ako gatabo ni ugushyiraho ayo mabwiriza n'iki cyangwa se bagakora n'urugendo shuri rw'abantu bagomba kuyikurikirana na timu igomba kuyikurikirana bakajya kwiga handi uko bigenda bakajya kwigira ku bindi bihugu uko babikora nicyo kintu gishoboka naho kuvuga ngo leta igiye kubyisimamira ngishake n'abaterankunga bose leta yabivamo ifite ibibazo byinshi cyane iyo ni ugushyiraho umurongo nacyo kibazo gihangayikishije leta kuburyo yashyiraho iyo irasabwa gushyiraho gatabo amabwiriza ateguye neza ubwo ni umurongo ni polisi noneho akajyaho urwego ubwo ni uniti zagikwicana ibyo bintu uko bishyirwa mu bikorwa rikajya ku isoko rigahatanirwa n'umuntu ufite amafaranga kandi uzashyira mu bikorwa ibyanditse mu mabwiriza bidakunda bizakomeza bibikwe muri mino bumwe kugeza ubwo tuzavuga ngo byarananiranye akira abanza unsomere iyi misiyo ya mino bumwe ubwo ngubwo ni intego cyangwa se mission of mino bumwe is to preserve historical memory to reinforce national unity and promote citizenship education and culture gahunda cyangwa se intumbero ya mino bumwe cyamise bumwe bwa ubumwe bw'abanyarwanda no kurinda amateka gushyira imbaraga mu kubungabunga no guteza imbere ubumwe bw'abanyarwanda no guteza imbere uburezi uburere mboneragihugu n'umuco ariyo mpamvu arimo iyi Miss Rwanda ariko bakaba bari gutegura amabwiriza bakazashyira ku isoko nyine ngabo rero abangaba nibo bafite mu nshingano ibirebana na Miss Rwanda na Miss Rwanda bitwaga bya gorobo byose byarahagaze twatunze kuzagiza abonetse nyina mabwiriza n'abageze kubitegura harabageze kubitegura bahengekeje utuntu ngo nabagore ngo nababyaye ngo nicyo bwa tafi hafi amabwiriza hari ubwo rero byanze bikunze uyu mugabo uyoboye mini bumwe yari yarabuze ikintu na kimwe kizamuhuza n'itangazamakuru rya showbiz kandi kizamucharenje kandi iki kintu ntandikari ni ibintu ni ministre wa mini bumwe ni docteur Bizimana Jean Damascene ni umwe mu ba politisi bakomeye cyane kuri politike y'u Rwanda n'isi yose yamaze n'amashyaka n'amateka genocide n'umushakashatsi uri mu bantu basigaye gusaba abahanga cyane ahangaha rero bitewe n'ukuntu amaze igihe yibere mu bintu by'amateka yaranze u Rwanda jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe 1994 kwita ku birebana nyine n'umuco no kubungabunga kwita ku burere mboneragihugu ubumwe na edikasiyo urumva n'uburezi bushingiye ku gihugu burere mboneragihugu ahangaha iyi Miss Rwanda n'ibibazo byayo Ministre Dr. Jean Damascene azabivamo ari tayari kaka kanya tugiye kumuhiga tukamubaza igihe Miss Rwanda izazira izagaruke umutoro nagaruwe fata wa umuvunye uzamwaza igihe cyangwa zatwereza kwa isi azakubwira ati muvanze muri my career uzamwaza igihe abaminwari barasiwe umwaze operation twaze umwaze ubushakashatsi ari ibyo bintu ntago yabivamo umuhaye nk'ikiganiro kigaragaza urabyibuka mu minsi ishize ubwo twari turi mu bihe byo kwibuka ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe 1994 hari inzibutso zashyizwe mu murage w'isi muri UNESCO ibyo bintu Dr. Jean Damascene yabigusobanurira akakubwira impamvu yabyo akakubwira igihe byatangiriye akakubwira inyungu tubifitemo n'impamvu tugomba kubigeraho ariko we mujyana mu bintu by'abakobwa bambaye ubungubu abakobwa bambaye busa bari abakobwa bakomera mu tudubo bakamira mu tudubo twa omo ibintu by'amakarato
bavuga ko babatanga ruswa y'igitsina ibyo gukora amakatsu wakije ariyo mambo nabyananiranye bira bintu byo kuvuga byo kujya muri boot camp singango yo kuzana ngo idakwita kumishinga bakobwa bazakoreza kandi nawe nari iyi misi Rwanda nako ndi kwibona vuba mu mboni zanje ahubwo nagira ivuba mu bibi iyo ngiye ira no mushinga uryamye ubitse kuzageza igi impapuro zizazira uruhumbu ariko bari bakajugunye hanyuma se jori bimeze bite ko gahunda ngo yari ugukuraho Prince Kid agatekinga over arabura iki noneho noneho ngatekinga over nyine tubibone hari rero rafite hese muri ya nyubako atari umukozi se muri mino bumwe hari rero rafitemo nta bushobozi kestamuza ifitemo ariko his excellency niba twumva rwose cyangwa se abajyanama be batwumva bari hafi Miss Rwanda irakene kubyishimo by'abanyarwanda kandi n'ibyishimo kuri Miss Rwanda irakene akazi yatangaga akazi yatangaga ko umwana w'umukobwa za muheto wari wakoraga hari ya mu mugi ahemwe 25 ku kwezi ubaragira modoka nziza yafite platform nini rega afite amafaranga kwezi ahembwa ruta y'umuntu ufite ariko nanone nibagirwe ko hari abantu bavuga ati nyaboneka none Miss Rwanda nake yari mari abanyarwanda tuberako abana bose babara Miss nabo kwa fande uwo muheto muvuga papa we na fande none se uriya w'igikondo uriya w'inzu yagwaga no kwa fande yari no kwa fande uriya w'inzu yagwaga igikono tumaruka mu gishaka ariko narabizi ko yabaye Miss ngakanga nyina No, hari cyo bitero abanga banyina ni be icyo ni kibazo cyo cyose biratureba twebwe bivuze biri personal none se Josiane no kwa fande none se mbonera gihugu mu mishano za mini bumwe mu mishano za Josiane mu mishano zose bagutoza gukunda ababyeyi bagutoza gukunda ababyeyi kuki se abanyarwanda basura imiryango kwinori na bona kuki abantu bajya mu cyaro kwinori na bona nabyo bitozwe se ariko uribuke mu mishano Josiane aba miss performance Bruce Melody yadukubisirije bayimutoze se mu mishano za Josiane no mu General ntiyabayeho from nowhere ntari yubakiye batayemo kugira musobanurira abantu bafite izo mind kwera urabize hanze biravugwa hanze abantu baba bataramenye agaciro ka Miss Rwanda ariko Miss Rwanda guhera kuri boot camp bamegane n'abana bo mu gitega bize kure hariya ukarutse inzozi zo kuba yagira mu modoka nziza ubu ngubu muburira he gitega ifite umwanzi wa gitega yatunze abanzi ba mbere gitega yatunze abamisi gitega ifite ingagi nkuru mu murwa noneho gitega his excellency yaduhaye kaburimbo igeze nko kuri 80% ndashaka kujya kuyifotorezaho yuzuye n'abantu byamamo zahaguma ziriyanzu ushobora gusunikisha urutoki ziranzu iyo bubatse kaburimbo uribwiriza wigeze ubona hano umuryango wimuka uzabana ariko amafaranga baba baryamanye mu magunira gitega hasigaye inzu wasunikisha ururimi umusaza gukubita kaburimbo ururimi rwakubwira noneho hari bashize umuhanda nawe iyi kaburimbo nuzayisigara utavugura inzu yo mu gitega ururimi rwayisenye wayisunikisha ururimi kabo reka umubwire mu gitega n'ubari mu rugo urumva ururimi rwayisenye urayihoyikagwa no hano uburi ikigaruka ngo uri nkano kure mu cyaro yo nacu kwabukanye walaye uryamye uryamye ugasururi wawe umuturanye arabyumva iyo uteta kanyama umugacyo kose zifatanye inzira cyagera oya no kutambuka iyo giye mu nguni wihenge uri mu gitega ngo gutera akabariro ni kuma nkucunga abana bagiye ku ishuri bagiye kuvuga eh kuko ni joro Ari tekere ku. Ariko ibyo byose wavuga ntabwo bikura uko his excellency yaduhaye kaburimbo. Hari kaburimbo ituruka kwa mutwe California. Icamo mu gitega mu kinyange mu rugo izamuka ikayinguka mu gacinje. Ejo ndera hanyuze ndahayobera. Hari ndi kaburimbo izabiva ku mashuri ya gitega. Na izamuka ijya mu mugi. Hari kaburimbo buri ituruka Restoration Church ita yinjira mu gacinjira izamukiye hano ku rwibutso rwo mu gacinjiro ahantu hari akagari. None hakaba indi kaburimbo ituruka Maison de Jeunes nayo yongera izamuka. Yose nayo ijya mu gacinjiro mu mugi. Ni mihanda igera ku munani. Ahantu haje amajyambere ya kaburimbo. Ahantu haje amajyambere ya kaburimbo. Kuri batuye abantu batuye hariya ni bamwe bashaka yo kuvugurura. Amajyambere ya gusanzwe. Isosi ngabahe n'uburisho. Isosi irahari mu nyanja. Amajyambere ya gusanzwe udafite ubushobozi uragenda. Urasigara. Urimuka cyane.